Eri, ntabwo uzi ko uyu munsi ari wo ugezweho ugiye gusenga? Ngaho senga turye. Uvuze musinga vuba vuba turye kandi Turashize none. ntutinde, dore abantu barisonzeye. Sawa, ntarebe, reka asenge, ndi kumva hari abagiye kuvamo umwuka. Urumva kano kaguryirane, ndikubwiye ko agiye kuvaho umwuka. Senga vuba vuba, si uvana amagambo aho ngaho. Ese Eri, we ntabwo wakora ibintu utabanje gushondana na so? Buri gihe ni uguhora mutongana. Ngaho gira vuba vuba, uceceke aho ngaho. Mana igira neza, Mana irengera amatafu n'amagenge, Mana urengera ibisambo, urengera abarozi, nawe Imana n'abapfakazi, nongeye gushima ko wabanye natwe ukaturinda, none ukaba uduhaye ibyo kurya, izina ryawe rishyirwe hejuru. Reka nizere ko no kwa Tom babibonye, kubera ko Tom agira umururumba nk'uwa papa. Turashize none. Ariko nyine Mana, nawe ndagushimiye ko uraza kubibaha, kandi n'ibi tugiye kurya uze kudutera imbaraga, Mwami Imana. Papa ndi kubona afite ikibazo cy'umururumba ukabije, ari kusengesha ku mbaraga, ariko umugereho Mwami Imana, umugabanyirije inzara, nushake Mwami Imana umuhe nko kwiyiriza icyumweru cyose atabona ibi biryo, nibwo yashyira ubwenge ku gihe. Rero Mana. Wa mukaritasi, wa gicucu, wa kigoryi we, ubwo uri gusenga cyangwa uri gucyurira so? Uzi ko nakubyaye sha? Uretse mu kanya ndaza kukwereka isengesho nirirangira. Ariko se Eri, nta na rimwe uzigera uha so agahenge? Wajya ugira ubwenge koko ukamenya ko wakuze. Usenze neza ntabwo byakunyura? Buri gihe ntugora ucyocyurana na so, ntabwo uzi ko ashaje? Wasenze neza ukareka ayo matiku yawe. Mama, sawa, ntarebe, reka mbikore kandi mwumve mutuje. Ngaho komeza, amahoro aboneke. None se mama, ko ndi gusenga ibindimo, umuntu kugira asenge ibihe? Mwareka nkakomeza, ko mu kanya ushobora kuba ibindi bibazo ngo natinze gusenga. Reka nkomeze. Nyagasani mubyeyi udukunda, ibyo tuvuga byose tubihabwa na Mwuka Wera. Mwami Imana, iri sengesho nasengaga ababyeyi banjye bararyumvise. Mvuze ukuri ko papa afite umururumba, none bitangije umwuka mubi mu rugo, na mama bijemo. Mwami Imana, ndakeka kuri kubyumva ko ndi hagati y'abanzi nk'ururimi, ndi mu mazi abira nk'ifi. Iri sengesho nirirangira ndiko ndisanga mu bitaro, ariko Mwami Imana, mu kanya kari buze nibwo ngiye gupfa. Ndagira ngo unyeze ibyaha byanjye, basi nzagere iwawe amahoro. Papa azajya ajya ibiryo nari kuzajya ahage, none n'iteka ryose, amen. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga.